Inzego zifite aho zihuriye no gutwara abantu ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo ingendo z'abanyeshuri bari kujya kwiga zigende neza. Nyuma y'uko hari ababyeyi bagaragaje impungenge z'uko mu masaha y'igicamunsi cyo kuri iki cyumweru abana bari benshi batarabona imodoka, ibintu byatumye inzego zirimo Police, RURA ndetse na NESA na sosiyete zitwara abantu zishyira hamwe kugira ngo zikemure iki kibazo. Ibindi kuri inkuru turabyozwaho na Karixte Kaberuka. Mugarura abana kuri stade, twiyorganize tubashakire uko bagenda. Dukurikije ingengabihe y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi bw'amashuri NESA, kuri iki cyumweru wari umunsi wa gatatu abanyeshuri batangiye ingendo ziberekeza ku bigo bigaho kugira ngo kuri uyu wa mbere batangire amasomo y'igihembwe cya mbere cy'umwaka w'amashuri wa 2024-2025. Gushyirirwaho aho gufatira imodoka rusange ziberekeza ku bigo bigaho, abanyeshuri bahamya ko bibafasha mu ngendo zabo. Hano nyine byoroheje kurusha nyine kujya gutegera muri gare, kuko hano nyine tubona imodoka ku buryo bwihuse kurusha muri gare. Kuko nyine urabona mbere twageragayo tugabyigana n'abagenzi bari kugenda, ariko hano nyine urabona ko byoroshye ari abanyeshuri gusa. Muri gare nyine abarimo urujya n'uruza rw'abantu benshi, bigatuma nyine abanyeshuri batabona imodoka ku gihe nyine bakagera ku ishuri batinze. Tugera hano bakadusohokera imodoka nyine zihuse tukagera ku ishuri tubasha kwitegura amasomo yacu hakiri kare. Ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru abanyeshuri bari benshi kuri Kigali Police Stadium i Nyamirambo. Bitewe n'amasaha aho yarageze, hari ababyeyi bari baherekeje abana babo gutangira umwaka wa mbere w'amashuri yisumbuye n'umwaka wa kane, bagaragazaga imbogamizi zo kutagerera ku gihe ku mashuri bahaye abana babo. Njyewe naje mu gitondo na ze hafi saa cyenda n'igice mvuye muri ako karere, ngera Nyabugogo saa 12. Ubwo byari ngombwa ko batwohereza kandi kuri stade, ariko kugeza ubu ngubu nta gisubizo nyakuri turabona. Umuntu araza w'umuyobozi akavuga ati mujye kwicara higiriye, undi akaza ati nimuhave mugiriye. Ubu kugeza ubu twabuze epfo na ruguru. Nkanjye urumva niba ndi butahe ndi bugere Ruhango ndahindukira ntahe Nyagatare, birashoboka. Bigeze saa 8 abana bataragenda, nta modoka, nta organisation tubona y'abana. Ukavuga ati se nk'uyu mwana ndamutse musize hano nta telefone afite byagenda bite? Ugasanga nk'ababyeyi dufite impungenge. Abanyeshuri ni benshi cyane pe, ni benshi. Tugeze muri stade tuvuye muri gare zitandukanye, aho usanga n'ubundi abanyeshuri barimo kujya gufata imodoka ziberekeza mu bice bitandukanye, ariko itegeko nuko bagomba guhurira ahangaha. Ariko nanone tugeze ku isaha y'isaa 8 abanyeshuri baracyari benshi. Ibi byatumye hari abayobozi b'ibigo bimwe na bimwe baje kwifatira abana babo i Kigali mu rwego rwo kubafasha kugerera ku mashuri yabo ku gihe. Ubona ahangaha ukuntu abanyeshuri bangana, y'umwana mbonye akambona nk'umuyobozi aza yihuta nsanganira, noneho bikamworohera nanjye nkamwereka aho ari bubashe kubonera imodoka. Ni ibintu byiza rero biradufasha, niyo mpamvu buri gihe twumva twaza ahangaha mu gihe cy'itangira ry'ishuri kugira ngo abana bacu tuborohereze mu ngendo, babashe kubona uburyo bagera ku ishuri mu buryo bwihuse kandi bworoshye. Umuyobozi w'ishami rishinzwe ireme ry'uburezi muri NESA Kavutse Vianney Auguste asobanura ko bari gukora ibishoboka byose ngo abana bose barare bageze ku mashuri yabo. Coordination imaze kuba guhama ku buryo n'abana turubatware n'icyizere kirahari ko abana buri bugende bakagerayo amahoro. Gusa hari abanyeshuri bakomeje kugera kuri stade baturuka mu bice by'igihugu kandi bya kure, ku buryo biteye impungenge ababyeyi z'igihe bagerera ku bigo bigaho. Gusa kuri iki kibazo Kavutse Vianney Auguste aravuga ko leta yamaze gutegurira aho kurara ndetse no gufatira ifunguro abana bose baza kugera kuri stade bakererewe. Bitewe n'ingendo za kure, za hafi nka Rusizi, hari amasaha rwose imodoka bitakigenda ku buryo yagenda ikagerayo nijoro n'umwana, bigatuma hazamo n'ibibazo. So abana bo baza batinze bakagera kuri icyo kuri iyo saha, hari aho tuba twateganyije dushobora kubacumbikira. Hari amashuri za Saint Andre, Lycée de Kigali, Kagarama, Efotec, tujya tubacumbikira tukabafasha mu gitondo. Iyo tubacumbikiye rero bumva facilities zose barazibona, bahabwa ibyo kurya, aho barara nk'aho bari mu rugo. Bukeye bwaho twohereza imodoka ikabafata tukongera tukabategera mu gitondo cya kare bagakomeza n'ingendo. So abaza batinze rwose tujya tubagira, n'uyu munsi twaraje 30 abaje batinze kandi baraye neza twabategeye mu gitondo bagiye. Biteganijwe ko ingendo z'abanyeshuri zisozwa kuri uyu wa mbere, ahazagenda abana biga mu turere tugize umujyi wa Kigali, Muhanga na Kamonyi two mu majyepfo y'u Rwanda, Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda, Ngororero mu burengerazuba ndetse na karere ka Bugesera mu burasirazuba. Kalixte Kaberuka, mu mujyi wa Kigali.